Amateka n'uburere mboneragihugu ni bimwe bituma abakuru basaza bakabisigira abato, bityo umuco w'igihugu ukagomba kubungwabungwa. Uyu munsi tugiye kuganira ku gicurangisho cyitwa inanga gakondo. Ni igicurangisho abakera bifashishaga kugira ngo babike amateka, bayagaragaze, hakaba hari amateka yahimbwaga, amateka yasubirwagamo, ndetse n'amateka yabaga ari nyakuri. Tugiye kuganira ku nanga rero zagiye zicurangwa. Uyu munsi tugiye kwibanda ku nanga ya Rwabugiri na Rwanyonga. Ni inanga yacuranzwe n'umuhanzi Rwishura Polinari. Uyu nguyu akabera akomokaga mu ntara y'Amajyaruguru. Ni mu cyahoze ari Komine Nkuri, ubu ni mu karere ka Nyabihu. Yacuranze igice cya mbere n'icya kabiri inanga ya Rwabugiri na Rwanyonga. Mu gusoza agira ati: "Amaherezo nanjye ni ibinamenye, n'incukumbura nkamenya ibindi nzabibagezaho." Ubuzima ntimujya inama yaje gutabaruka atageze kuri icyo gice cya gatatu ngo atubwire amaherezo y'iyi nanga. Mu bushishozi bw'abanyamakuru tugiye gutemberera nanone mu ntara y'Amajyaruguru. Ahangaha rero tugiye kuganira n'umugabo Kabaka Felicien yabashe gucukumbura maze ashyira ahagaragara igice cya gatatu gisubukuraho umuhanzi Rwishura Polinari yari ageze acuranga. Aratubwira iherezo rya Rwabugiri na Rwanyonga. Mbere y'uko ducurangira iyi nanga twabanje kuganira, atubwira uburyo aya mateka bayacukumbura, maze mu gusoza atubwira iherezo rya Rwabugiri. Ndirugororoka mu mukora rutagada, umutarwara umato impanga aricaga, anecimi birirya nibaririmbo basigiza ari igikaka. Nitwa Rwirega rwa Kabaka, ndumurasanyi urukerereza kuri Mushina Mugunga, bandasabambarika baryoza ubwiza n'ubuzima bwanjye ngo ndirubangura bivizo bivunjurugamba. Badabu Rwanda, mwiyumvire igice cya gatatu cy'amateka ya Rwabugiri, amaherezo ya Rwabugiri. Rero mugenzi wanje umuhanzi Rwishura Polinari yacuranze ibice bibiri, icya gatatu ababyira tumva, rero nzagicukumbura ninjimenya, nzababyira amaherezo yacu. Njewe Kabatsi Felicien naragicukumbuye, ubundi ndakimenya, maze kukimenya ngiye kukibabyira bana b'u Rwanda. Rero icyo gice nagicukumbuye icya gatatu, numvise njewe bura Rwishura yacuranze kiriya gice cya mbere, arongera acuranga n'icya kabiri. Acuranze icya kabiri ariko avuga ati nje mpere ndangirije hano, ariko ninshukumbura ibindi nzabibagezaho. Nibyo byanteye kubikurikirana, ndabicukumbura ku buryo namenye ngo ni ukubitaye amaherezo ya Rwabugiri. Ni ukukanya yego umuntu none habato bahita bavuga bati gucukumbura ni nk'ubushakashatsi. Byagutwaye igihe kingana gute wifashishije ubiho buryo kugira ngo umenye iki gice? Buriya iki gice kugira ngo nkimenye, ubundi wenda nari nziza ariko uraya ntanga gucuranga iranga. Yego, kubera yayintanze rero kandi akinjira muri studio. Yego, kuba yararangije kuntanga ubu rukumva ntagomba kukimworganizaho kukimwegereza ako kanya, byabaye ngombwa ko nje ngihagarika. Ntegereza ngo nizare uburyo ki nawe bazagicukumbura akakimenya, ariko yari nzi arangiza ubuzima bwe atakimenya. Ni ukuva rero ngo njewe nanje nahereyaho, nawe uhereyaho mpera aho ngaho, ndavuga none ibiko mbizi kubera iki ntabikora, ubwo ni uko nabikoze. Agicuranga uramuzi se? Ndamuzi Rwishura. Tubwira muri make Rwishura Polinari ni muntu ki? Yavukiye ni muntu ki muri make? Ni umuntu wavukiye hari hakurya muri tuza muri Mukingo. Yego. Yari umugabo w'ibigango, umugabo muremure w'inzobe. Ariko wagiraga n'imico myiza. Yakundaga abantu ariko akakunda n'ibintu byo kuririmba nk'uko kwacu. Yego. Yego. Nawe ukaririmba? Nanjye nkaririmba. Ubwo muzi angana ute wa uri mu kigero? Muzi buriya twashaka kuja mu kigero kimwe, gusa kubera kuko Imana yamuvanye mu buzima, ntabwo navuga ngo turangana. Ariko yarandutaga ubukuru. Mise ntekereza nicyo gihe yacuranga nawe waracuranga? Naracurangaga. Twigeze tuja mu ntoza mu serukiramuco, ducurangira mu nzu ya Centre Culturel, inzu ndangamuco y'u Rwanda n'Ubufaransa. Yari hariya mu mujyi? Hariya mu mujyi. Wowe watangiye gucuranga kera? Nabitangiye ubundi ntaranashaka. Yego. Wowe inganzo yawe yo gucuranga waba warayikuye? Inganzo yanjye gucuranga hari uyikura ku babyeyi, hari uba mu itorero? Ubundi sogokuru
niwe wacurangaga ariko data ibyo gucuranga ntashwi ntabwo abize sogokuru yari inde yari yitwaga bihezande yaratuye kunduza hari ako ku mashuri ya tero mu kagari ka kabazungu ariko cyo hitwaga nyarugina hitwaga nyarugina ubu ni na kagari ka kabazungu birumvikana mu gucukumbura rero aya mateka abato baravuga bati ese ni igitekerezo bari ibintu byabayeho cyangwa ni igitekerezo umuntu ahimba ndagira ngo ibi ntabwo ari ukubihimba noneho aya ni amateka yabayeho aya ni amateka yabayeho ndagira ngo uzi ko kenshi bavuga ngo Rwabugiri ngo yaheze ishanga oya ntabwo yaheze ishanga ni abasare bamurusha mu ngezi muwe mugezi mu ngezi ari kuza avuye iyo mu ntuza mu mahanga yabo bazungu bamushimuse bari bamujanye bamaze kumenya ko ari umwami w'u Rwanda aravuga ati no ntabwo umwami w'u Rwanda twamuhindura umucakara cyangwa se ngo tumukoreshe nk'umuntu twashimuse ariko twamushimuse ariko reka tumureke asubiraje kuyobora iki igihugu cye yego ubwo rero aje asanga yarahongewe iyo kunyanja bamurohamo abasare nibo ba Rutarindwa uburakari buramutera abura uko yabigenza ashaka kwiyahura biramushobera aramanuka Rutarindwa yamanutse arakaye cyane nta wundi yarakariye nyamuneka ntakabukuye ati ndakabukuye wamenye ibanga wo kabura imana mu Rwanda abanza kumuhitana amaze kumuhitana intambara yero ibirayerekeranye ingabo za Rutarindwa nizakabareka Rwakagara zirarwana ngiyi intambara yo ku Rucunshu naho yavuye rero ngiyi intambara yo ku Rucunshu yarimbuye abantu benshi we bararimbuka cyane ingabo za Rutarindwa zimaze gutsindwa Rutarindwa abonye bagiye kumusogota ku bamufate mu ntoki Rutarindwa yitwikiye mu nzu arapfuye Rutarindwa rero intambara irarangira imaze kurangira rero na Rwabugiri nawe ntabwo yaheze hahandi abazungu bagira neza baramujanye bamujana bamushimuse bazi ko bamushimuse bagiye kugera iwabo umva ko yari umwami w'u Rwanda wundi bamufashe neza bamaze kumufata neza Rwabugiri ntabwo yaheze ishanga ahubwo rero baramurekuye ngo agaruke azategeke u Rwanda nuko rero asanga yaragambaniwe nabo kwa kabareka Rwakagara amugambanira ku basare nibo bamuhejeje mu ngezi Rwabugiri nuko yapfuye ngo aya maherezo ya Rwabugiri n'abasare bamushe mu ngezi sinje wahera hahera Rwabugiri sinje wahera hahera rero ababisha bamugambaniye sinje wahera ndi rugororoka mu mukore rutagana mu metero kwa metero impanga ari cagane cy'imibiri ndi rujya nibaririmba no basingiza ari igikaka rero ndi rwirenga rwa kabaka ndi murasa nyurukerereza rero kuri mushina muhunga bandaza bambarika abandyo z'ubwiza n'ubuzima bwaje ngo ndi rubangura bigwi ni nzongeza bivunje urugamba ni kabati feresiyani barizwa mu by'iwacu barizwa hano mu kagari ka kabazungu umurenge wa Musanze rero indara ya maja ruguru mugira amahoro banyarwanda yego hanyuma aya mateka nk'abasaza mu kuyacukumbura muricara mukaganira mukibukiranya haraho mu byandika cyangwa nko kugucuranga ko nukubika n'indi mise ubundi kugucuranga tubibika mu bwonko buriya iyo ndicarana na sogokuru cyangwa se ngo ndicarane na data ntabwo ibi nagombaga kubimenya nta n'undi nagombaga kuja kubiraguzaho ngo abimbyire nabo nibo bambwiye yego bantegereje urambyira bati iki gitekerezo nuko kimeze nuko byagenze nuko byagenze urakoze cyane twaje kukureba rero twumvise uri muri generasiyo yaba bacuranze inanga aba bakaraga nanga twagira ngo tubwire wowe mu gucuranga na hari zawe wacuranze hari inanga mfite kuri radio zigera nko kuri eshatu zitwa sinzi harimo iyitwa Nyiramuyeye hari n'iyitwa umugore w'akanyanda hari
niyingagi hano bano mu birunga yego yego kuri radio ibyo byose zigomba kuba zihari kenze nimba batazisohora cyangwa se ngomba zikoreshe ariko narazicuranze nuko uvuga ngo wewe waruzi gucura twakumvise mu muryango w'inanga nuko utageze amahirwe yo kugira ngo nawe ugere mu itangazamakuru indirimbo zawe zigera iki kuki indirimbo zanyu zitageraga Kigali kuri radio Rwanda ndagira ngo rero buriya kenshi na kenshi impamvu urabona dutuye mu caro gutura mu caro kwacu niko gutuma no kumenyekana kwacu kugenda kuba guke ariko bura nk'amahirwe n'ubuntu naburira nabyo kugira ngo izo nazo zisohoke niko nakoraga hari umuntu za muri bingaro mu byi wacu mu bintu bijyanye n'ubukera rugendo bijyanye n'ubukera rugendo abanyamakuru yenda bakaza kubasura bazitwaye kuri ubwo buryo naho ahano mu caro ubuntu hari n'igi n'ibihangano byacu tubiherana hano mu caro kubera ndabijana hese nk'ubu ngubu se nk'umunyamakuru kuba naje kugusura ukabucuranga noneho ukaba ibigiye kujya nahagaragara ukajya unabibona ubyakiriye gute njyewe ukamubwira ukuntu ubyakiriye ndagira ngo burira nabona ko ibyo nkora bifite akamaro ibyo nkora bihabwa agaciro ubwo bifite akamaro bihabwa agaciro ubwo bukuvanye Kigali ukaza nje kureba uyu muhanzi ubu ni ukuvuga ngo kera kuva kera utangira gucuranga ntabwo abanyamakuru bigeze ubona umunyamakuru baze ngo bakwegere nta buretse abona neye nabo hari hakurya muntu nabo bari kwigenda nabo baje gusura ubundi bakabifata kuri ubwo buryo bamwe bakaza bakananengera n'Imana nama ngo murasohora za rubu mushaka se murakora ibi ndabikora zimfite ingufu zingana iki ntazo yego hanyuma ubona nk'itangazamakuru ari zihe mbaraga zidakoresha kugira ngo ibihangano birimo umuco nk'iyi ngiyi bicukumburwe bishyira ahagaragara haba harashyizwemo imbaraga nke bwaba ari ubushake buke cyangwa kutamenya abahanzi ahubwo naba mbaboneyeho ni mwebwe rero itangazamakuru ubu ryashyizeho imbaraga ubu rero niho mbibonye niho ngiye kubyemera none se ubu ni ikindi gihe byaheraga aho ngaho ubundi ngacurangira abahungu banje mugacuranya hano muri karitsiye ubundi mu gakaritsiye umuntu ariko ubu isi yose igiye kubibona none kubera kuko ubungize amahirwe mbese ni nk'intuza ni nk'imigisha kuri nje yego muri ahara kuri bingaro bansanzeyo abo bamfasha amajwi barayatwara none namwe muraje mumfasha amajwi murayatwaye ni intuza n'ubu bucuranzi bwanje bwa gakondo nje ndi gushima Imana rero ni imigisha kuri nje yego ni imigisha kandi nk'iki gihangano ndi kuvuga ndagira ngo buriya uko ngicuranze hari n'amateka abantu bamenye batari bazi ni benshi bazavuga ati urwabugeni nuko yashaje noneho rero nyuma yaho ubwo nabo n'umwana mutoya nawe uzumva akeneye kuvuga ati ibi bintu nanjye nabikora yego azaheraho nanjye ngira icyo nimva mu mubiri se ntasize nzapfana nabyo mu bijyanye ikozemo ashwi ahubwo ni uko n'abana bagombye kubisigarana nabo bagasigara barabikora ubundi umuco gakondo wacu tuzimira urakoze cyane turagushimiye reka rero turebe indi nanga tujye gukurikizaho ihe nanga tujye gukurikizaho indi nanga nayo ija n'ija guhanisha guhana cyangwa se kugira inama nk'abantu b'abadamu bumva bamaze kudamarara bumva baragafashe barageze kumva ko yarangije kugera hewe hari muri paradizo iri mu ijuru simbi zimba ariko ni ukuvuga ngo ni inama ndabagira yego kuko hari igihe umuntu akira akarenga iyo ukeze ukaminuka akibagirwa ahubwo akakira akaminuka akaminuka akaba ngaho wundi wiruye cya giti yagera hejuru akakirenga ubwo rero hari igihe umuntu akira nawe akarenga akibagirwa aha ubwo aho ngaho ngira ngo na bibiliya ku bakirisitu badukurikiye hari aho Mose Uwiteka yabwiye Mose ngo agende abwira abisirayeli ngo nibamara kugera mu gihugu cy'isezerano bakarya bagahaga ntibazibagirwe ntibazibagirwe yekuye ariko ntibabyubahirije ntabwo babyubahirije aho nuko rero maze rero mva cyangwa ubwire mu mwanya wanjye kandi mwene mama ndagukunze ndagira ngo rero imanga yitwa ngo iki yitwa nyiragateba nyiragateba reka rero ni umugore w'inkunguzi yego ushima yikoze mu nda yego reka rero muhe uruganiriro hanyuma dukomeze twumve inanga yitwa nyiragateba nyiragateba yaratashe agiye kugera mu muryango ntabwo yagubayemo yanarangaye yaguye ku karubanda rero
yariwe n'impungu n'inkongoro impungu n'inyoni zaramushotsi ngumugore w'inkunguzi umaze kudamarara ugundi agakungurira urubyaro akikora munda uwa ninyira agateba ntibukirize y'amagambo sinje wahera hahera nyiragateba rero ndirugororoka mu mukora rutaganda mu metero ku metero impanga ari ndicaga ane cimbiri ndurya niba aririmba rero uwo basingiza ari igikaka nitwa rwerega rwa kabaka rumurasanye urukerereza kuri mushe na mukunga ntirutavuga y'ibivugo mvuga ibintu by'abahunga basiga twahamije igitaramo harakabaho leta y'ubumwe leta y'u rwanda harabakaho ubwumvikane ubumwe n'amahoro tugira amahoro twese murakaramba dukurikije tumaze kumva uyu mugani wa nyiragateba dukurikije aho ibihe tugeze biri uko bimeze isomo ririmo muri iki gihe ni irihe kuri iyi nangano kuri uyu mugani ndagira ngo rekamba gusobanure neza buriya bacaga umugani ngo mbere ingurube ibyaye ntabwo iribwa n'imbwa iyo ubyaye hungu ukabyara na kobwa buri uba ubaye umubyeyi ukomeye uba ugize amaboko ni amaboko ugize abahungu wabyaye ugize n'abakwe iyo abakobwa bawe bazashakira izo ni ingufu rero zawe zewe ziguteyeho ariko uriya mugore we rero buriya ndiyama so ni ikibazo mfiteho ku buryo kuba twebwe igihugu cyacu wenda dufite ubutaka buke tukaba twaragiye muri bona njyewe ko igitekerezo cyane ntabwo nagombye kujya muri bona ariko kubera ikaka tugezemo nanjye nabyemera ko ibyo bishobora kuba kubera kuko nimba ufite umutabo umwe ntabwo ushobora kubyara abana icumi ngo urabareramo ariko kiriya gihe cya mbere cyo ni ingabo waba wishakiye iki kintu kijyanye no gukira ukibagirwa gukinga ni naho nashaka kwerekeza kubera kuko uriya yarakize kubera rwa rubyaro yari afite yumva ko uriya ari kurahira ngo arakaba urwamuhekuye kandi urwamuhekuye rwamujyaniye umwana arakaba ingurumbi ntiyajyanye abe bamuvuyeho ubwo urumva arangije wa wundi aba afite ntacyo abaye aravuga ati no nje nabuze indahiro urumva ko ubwo yaraminutse ararenga ati njye mfite abana ntacyo ntibashobora kuvaho aje gusaba indahiro yo kugira ngo bapfe nawe ntabwo byakomotse si ubundi mu muco tugendeye kuri bibiliya iravuga ngo ntimugapfe kurahira mu busa cyangwa se aho abantu batinya ko bakavuga n'izina ry'imana ubundi kurahira ni ibintu umuntu yagombye gupfa kwishora mu cyaha yagombye kurahira ari ngombwa mu buryo bukwiye kandi ufashe ukagira guheka we buriya hari igihe nk'ubu nkanje aho ngeze hari igihe nshobora kukurahira ngo aho ndahiriye ubwo ni ntarengwa kuharenga kenza rukunyica kuharenga kenza rukugira ibindi urankorera naho ubundi indahiro ntabwo ari ibikino hari igihe ujya kumva umuntu aravuze ati ndakabura imfura yanjye kandi arimo kubeshya ati mbura umwana wanjye w'imfura yego ntibihuye n'uyu mugani ntabwo bihuye ngo mbura umwana wanjye w'imfura yego si kumbwiye kandi abeshya ari kubeshya uwo rero ni naho ijana ryagwiriye uyu muco wacu wa mbere ugacika naho ubundi umuntu yarahiraga arahijwe arahiye ikintu cy'ukuri arahiye ikintu kivuga ati nimba uvuga ngo iki sinagikora ukareka ngihamye urakirahira yego urakoze cyane